Amahirwe n'umugisha kuri buri wese ukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi, ariko wowe udukurikiranye uri kwibaza ngo ese bimeze bite? Uyu munsi twabahitiyemo ahantu abanyarwanda bakunze ndetse n'abanyamahanga bageze bakumva batataha. Aha ni ahandi duhereye, ni ku Gisimeti. Iyi Gisimeti yakunzwe n'abantu batari wa Kenya nubwo twari mu bihe bigoye bya coronavirus, abantu bambara udupfukamunwa birinda amabwiriza uko agomba kugenda. Ariko hano byari byishimo ku banyarwanda ndetse n'abanyamahanga, kuko hagendaga buri umwe haza urundi bakishima, ukabona ko ibyishimo byabo biri kugenda neza. Aha nkuko mubibona n'amanywa n'ijoro Gisimeti yakoraga, ariko uri kwibaza ngo ese ko byari muri corona, umwaka wa corona, amafaranga yavaga hehe? Abanyarwanda bazi ubwenge, baba barahishe mu mahembe nk'uko abanyarwanda ba kera babikoraga. Nk'uko mubibona abantu babaga bishimye banezerewe, bararyaga bakananywa, dore ko habaga hari ibyo kunywa byose, haba inganda zikora inzoga yaba izo mu mahanga n'izo mu Rwanda, abo bose babonye amafaranga. Dore ko uyu muzungu abivuga, ari kuvuga ko u Rwanda rumeze neza, kandi aka kantu baba baratekerejeho ka Gisimeti ari ibintu byiza cyane. Nako nabona nabivuga, ariko u Rwanda ni rwiza cyane, ndetse n'abanyamahanga natwe tuba twamanutse tukaza kureba uko bimeze n'uko biba bigenda. Nk'uko muri kubibona natwe turakomeje mu rugendo twabateganirije, aho nago twava ku Gisimeti tutabagejeje ku nzu iberamo imikino. Aha ni Beka Arena cyangwa se inzu yitwa Kigali Arena. Aho ngaho naho turahavuye tugiye kubereka hamwe mu banyarwanda bakunda bashaka kujya, bamwe mu bana ndetse n'abakuru bajya bifuza kujyayo bagiye kureba ingagi. Nk'uko muri kubibona muri iyo misozi mwa murebera kure cyangwa mwumva mu makayi mu bitabo, ni mu Birunga turi kubereka uko bimeze. Uko muri kubibona kira kirunga cyo hejuru muri kubona ni Sabyinyo. Niyo mpamvu twafashe uyu mwanya wo kubatembereza kubereka buri kimwe cyose gikorerwa muri iki gihugu, kandi abanyarwanda bose bifuza kubona, yewe n'abanyamahanga bahagera bakifuza kudataha. Ibi Birunga biri mumwe mu mutungo igihugu gifite kinyuza amafaranga menshi, ariko munyemerere dukomereze mwisi y'imyidagaduro. Iyi ni stade mpuzamahanga, kuko muri Afrika iyi stade irakunzwe, abeshi bayitabiraho imikino igitandukanye. Iyi ni stadium ya Rwanda Cricket, cyangwa se abazi umukino wa cricket. Nk'uko muri kubibona itatswe n'indabo nziza, jaride nk'uko mubiruzi, dore ko gate yayo muri kubibona hubatse neza, abantu benshi baza kwifotoreza bitewe n'uburyo hatatse ndetse n'indabo n'uburyo hubatse. Iyi ni stade yo mu Rwanda mpuzamahanga y'umukino wa cricket, ikaba iherereye igahanga muri Kicukiro. Muri kubibona neza uko biri, niyo mpamvu natwe nk'ijisho rya kamera tuba twahabagereye kugira ngo musobanukirwe buri kimwe. Niyo mpamvu tujye kubatembereza kuri iyi stade. Muri kubibona harimo abantu bari gukora ikibuga, bagitunganya buri munsi uko bwije n'uko bukeye, bitewe n'uko iki kibuga cyakiraho abantu bagiye batandukanye, abanyamahanga ndetse n'abanyarwanda. Aha ni mu rwambariro rwabo cyangwa se muri sale aho bigiramo ibintu bigiye bitandukanye. Muri kubibona aha ni hamwe mu hantu hakunzwe cyane, hagendwa n'abantu bagiye batandukanye, yaba ari abakina umupira, yaba ari abakina imikino itandukanye, yaba abashaka kwifotoza. Nk'uko mubibona aba ni abakinnyi babitabiriye iyi mikino ya cricket, abeshi bari kuvugana n'umukoci wabo, bagiye mu myitozo bari guhabwa iby'ingenzi mbere y'uko bagera mu kibuga. Aha n'ahandi ni gahanga turi, dore ko iki kiganiro kiri kubereka bimwe mu bintu abanyarwanda bakunze, yewe n'abanyamahanga bagera bakumva batataha. Iyi ni stade mpuzamahanga ya cricket i Kigali igahanga mu karere ka Kicukiro. Niyo mpamvu twahisemo kubereka buri hamwe. Aha naho
baba bari kurebera imikino mpuzamahanga bari kubaha amabwiriza. Tega tugaruke mu kibuga, ni kibuga kinini, ni stade nini kuko yemere kwakira amarushanwa mpuzamahanga yaba ibihugu byo muri Afrika ndetse n'i Burayi. Abakinnyi ngaba bari guhabwa ibikoresho, muri kubabona bambaye imyenda myiza, bambaye imyenda y'ubururu, ubururu budapika cyane. Abeshi bari kwibaza ngo nta utaruhazi, bari kwibaza ngo ahani hehe, iyi ni ikipe y'igihugu ikina umukino wa cricket. Ubwo twabasangaga hano bari bari mu mwitozo, ndetse twavuganye n'umukoci wabo ubwo yari kuganira n'umukinnyi kapiteni muri kumubona mu kibuga, na amabwiriza ari guhabwa kuko bari hafi kwitabira irushanwa rizabera hano mu Rwanda ry'imikino ya cricket. Aha ni Kicukiro, muri kubibona twabigire tubereka ibikoresho bimwe na bimwe baba bari gukinisha, harimo nk'amaga, harimo na bya biti wagira ngo bakinisha baseball, ni ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye murabonera muri iyi video. Nawe udukurikiye waza kwandika comment, ukana sharinga, ugakora na subscribe mu ibara ry'umutuku. Iyi ni stade nkuru yo mu Rwanda y'imikino ya cricket, muri kubibona ikitabiramo abakobwa, abahungu, bose ni ingeri zose zishimira umukino bitewe n'ubwiza bw'iyi stade uhari. Ariko munyemerere dukomereze mu bindi bice bigiye bitandukanye. Uri kwibaza ngo ese na high hand abanyarwanda bakunda n'abanyamahanga bakasha kuhagera bakaba bifuza kudata? Reka murebe ibikurikira. Ariko wowe udukurikira waza kwandika ubutumwa bwinshi cyane bugiye butandukanye, yaba muri comment, yaba mu bindi bigiye bitandukanye. Aha ni ikibuga gikuru cyo mu Rwanda gikinirwaho umukino wa cricket nk'uko mubibona. Reka mudufashe dusohokemo, aha ni mu marembo twinjiriyemo ariko tukaba twongeye kuyasohokeramo tubasha kugira ngo tugende tubereka ibindi bintu bigiye bitandukanye. Aha nk'uko nabibabwiye naho twinjiriye mu marembo yo hirya areba mu Bugesera, winjira muri stade wa wazengurutse wagiye kureba hirya uko biba bimeze. Aha ni hamwe nababwiye muri ya sare baba bicayemo baba bafatiramo amabwiriza amawayiza. Ariko hano nk'uko mubibona barimo barapima abantu indwara kuko abakinnyi ubuzima bwabo abari ubwimena kuko bukurikiranwa buri munsi. Nk'uko mubibona muri kubibona bimwe nagiye mbabwira hejuru tugenda dutambukire, nk'uko narindi kwereka mu karere ka Karongi bimwe mu bintu abanyarwanda bakunda n'abanyamahanga. Ariko tugaruke i Kigali, ni vibe y'i Kigali buri muntu wese yifuza ko ibi bihe iyo yagiye muri sporo ya nijoro morning land line i Kigali amuna atifuza buta. Dore ko abantu bagiye batandukanye baba bavuye imihanda n'imihanda, nk'uko mubibona ni abantu benshi bitabiriye iyi sporo bagiye batandukanye, abavuye Kicukiro, abavuye Nyarugenge, abavuye Gasabo, ariko bagahuriza hamwe hano Kimihurura hafi na convention. Uyu ni umwe mu mihanda aya masaha uba wafunzwe, ariko ntago nahangaha twahirengagiza kuko haba hari urujya n'uruza rw'abantu bitewe n'ibyo baba bakora. Mwari muri kumwe nanjye MC Kalanga.